duheruka mu gice cya mbere biba baramarahangayitse yibaza impamvu se atigeze ataha n'abatindiye reka mbareke mwumva igice cya kabiri bityo mukomeze kugenda musobanukirwa byinshi ku buzima bwa wiba baramoni bukeye mu masaha yine yaratashye gusa adasa nk'umunaniwe sinagira icyo mubaza kuko numvaga ari umuntu mukuru azi ibyo akora kuva icyo gihe yatangiye kujya ataha yasinze akangura ko akumbuye mama n'ubwo yamuhemukiye ibyo bikambabaza ariko simbimwereke rimwe na rimwe yarasigaye adataha mu rugo nkamubona bukeye bwaho cyangwa se nijoro bikambabaza ariko nyine nkumva ko ari bwo buzima byageze aho atangira kujya acyura indaya mu rugo nkabura icyo ndenzaho nkajya kurira mu buriri bwanjye umunsi umwe nibwo yari atashye ari kumwe n'iyo ndaya maze kubafungura ndamubaza ni papa ni iki koko gitumye utangira kuntera agahinda mama nta n'umwe akora sha dusize none koko nubitangiye yahise ankubita urushyi maze arambaza ati nkeka ko ndi iki gituma batishima nk'abandi bagabo ni ukuri n'iyo ndaya binjira mu cyumba bakora ibyabazanye nanjye nsigara mpagaze nk'igishushanyo amara yatemba nk'umugezi bwarakeye njya ku ishuri gusa numvaga nta morale yo kwiga nyifite maze Tomasi ambaza impamvu abona nishimye ndamubwira ngo agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoreyemo yaranyinginze cyane ngo mubwire icyambabaje nuko mpitamo kumubeshya ko numva nkumbuye mama cyane uretse ko n'ubundi nari mukumbuye yaranyihanganishije ambwira ko hari abarimo arandeba nanjye mu mutima nti ntuzi ibibazo ndimo ndanyuramo ngo none ngo arimo arandeba yarigindiye noneho yansigiye nta kindi arimo arankorera uretse kumbwira ishavu gusa Tomasi mwereka ko ibyo arimo arambwira ndimo mbyumva nuko amasaha yo gutaha ageze ndamushimira maze ndamusezera ndi mu nzira naha nibuka ko nta cyo kurya kiri mu rugo kandi ko n'amafaranga papa yari aherutse kumpa nayo yashize ngeze mu rugo nahise nsubiramo amasomo ntegereza ko papa ataha nk'ibisanzwe nyine azana n'indaya dore ko yanazihinduraga buri munsi gusa aribo bakundaga kuzana witwaga Mukasine bukeye mu gitondo namubwiye ko ibyo kurya byashize kandi ko n'amafaranga yampaye yashize ambwira ko ari nta mafaranga afite gusa ko kuwa gatanu aribwo azayama kuko uwo munsi twari kuwa gatatu kuwa gatanu koko yarayampaye ni uko ngiye guhaha ibyo guteka gura n'utundi dukoresho twari dukenewe mu rugo ubuzima bwarakomeje nyine papa n'indaya buri joro yasinze nari narabyakiriye kuko amarira yasaga nk'aho yakamye nanjye buri gitondo nabyuka njya ku ishuri gusa nkagerageza uko nshoboye kose kwereka abantu ko nishimye nubwo mu mutima nabaga nshira umunsi umwe tariki 5 z'ukwa 10 nubwo papa yaje yasinze cyane gusa ubwo nta ndaya yabaye bari kumwe maze atangira kumbwira uburyo ndi mwiza ko nsanga mama ko nteye neza ari nako nkorakora nahise ngenda njya mu cyumba cyanjye vuba vuba gusa numvaga wagira ngo ndimo ndarota mu gihe nyitekereza ibimbayeho nabahita yinjira mu cyumba cyanjye maze ahita afunga aranyegera atangira kunkorakora ari nako azamura akajipo nari nambaye twabanje kurwana ari nako mvuze induru ntabaza gusa byose byabaye by'ubusa dore ko umwuka nari mfite ubanza ijwi ritara narengaga no mu cyumba twarimo narapfukamye musaba imbabazi ariko biba by'ubusa wagira ngo nari ndimo ndamena amazi ku rutare utwenda tw'imbere twari dusigaye ubona twaduhuzaho nuko mfata ku ngufu nararize maze akajya ambwira ko nta mpamvu yo kujya akomeza agura indaya kandi imari uko yabaga ari kumfata ku ngufu yaga ambwira uburyo ndi mwiza ko ndyoshye n'ibindi bigambo ntabasha gusubiramo ijoro ntiryatinze bwarakeye mu gukanguka nsanga papa we yabyutse nuko nibutse ibyabaye nijoro amara atangira kumanuka ariko mu mutima nkibwira ko ari inzoga zabimuteye mu gihe nyishaka imbaraga zimbyutsa ngo njye koga papa yahise yinjira mu cyumba arangije aransuhuza gusa yasaga nk'ufite ibyishimo mu maso amarira ahita yongera abunga mu maso maze ndamureba gusa niko kumbwira ngo nizere ko nawe nijoro wageze aho ukumva uraryoheye ari nako abivuga amwenyura nahise ntekereza ese papa asigaye yarasaze ese baramuroze ese byagenze gute mu gihe nyiri gushaka impamvu asigaye ameze nk'utakigira ubwenge yahise ambwira ati umva rero muri nta munsi n'umwe nzongera kugura indaya uhari ahubwo iyo menye ko wakuze bigeze hariya ntago mba nariruhishe ngura indaya nahise ngwa mu kantu numva wagira ngo nkubiswe n'inkuba maze ahita yongeraho ngo
kandi uzagira uyu ubwira uzamenye uko ubuzima bwawe buzahita burangiriraho. Yahise asohoka nta no gutegereza byibura icyo mvuga. Nahise nturika ndarira ndavuga nti Mana yanjye, ni iki nakoze kugira ngo mbeho ubuzima nk'ubu koko? Nakomeje ndira mpamagara mama Nsabimana ko byibura yareka nanjye nkipfira, gusa nyine ntiyari kubikora kereka iyo nza kwiyahura. Uwo munsi sinagiye ku ishuri kuko numvaga mbabara hagati y'amaguru cyane, mpitamo kwirirwa mu nzu ndira. Ninjira nk'uko papa yari yabinsezeranyije kuko nagiye kubona mbona yinjiye mu cyumba, nyine akora akazi kari kamuzanye. Bukeye nabwo sinajya ku ishuri, bigeze mu masaa sita numva ndashonje ndabyuka ndakaraba ubundi ndateka, gusa nibaza ibibazo byinshi. Nibaza ngo se Mana bivuga ko papa asigaye amfata ku ngufu, gusa nkumva ntabwo nabikora kuko numvaga ikibi cyaba kuri papa ari njye giteye ntazigira nibabarira. Undi mutima ukambwira ngo nimve mu rugo maze njye gushaka ahandi hantu hako, ariko nanone nkabona naho naba mva nanaho naba njye. Mpitamo nyine kubyakira, niyumvisha ko buriya ari nako abandi bana badafite ba nyina ariko babayeho, ahubwo bagerageza uko bashoboye ngo bereke isi ko bishimye nk'uko mama yabikoraga kandi ari mu bubabare bwinshi. Nahise mfata icyemezo cyo kubyakira ndetse nkajya nanakoresha uburyo ubwo ari bwo bwose, ku buryo nta muntu n'umwe uzigera ubona agahinda mu maso yanjye. Amasaha y'ijoro papa yaraje nk'uko bisanzwe nsanga mu cyumba, nuko akora akazi ke, gusa atangazwa no kubona nta musabye imbabazi kandi nta narize. Niko kumbaza niba nanjye nsigaye mbikunda, hanyuma ndamubwira ngo mbigenze ni mu gihe nsanze ari bwo buzima ndimo. Bwarakeye njya ku ishuri, maze abana twiganaga bambaza impamvu ntari mperutse kuza ku ishuri. Babwira ko nari maze iminsi ndwaye, gusa ko nakize kandi numva meze neza. Nuko njya kwicara mu ishuri maze ntangira kwibaza ibintu birimo biramba, ariko undi mutima ukambwira ko ndimo ndarota ko hari igihe kizageraho nkakanguka. Muri ako kanya Thomas nawe baraje aransuhuza, nuko mbaza impamvu naherutse kuza ku ishuri. Nabimubwira nk'ibyo nabwiye abandi, hanyuma turaganira ku bintu bimaze iminsi bibera ku ishuri. Ambwira uburyo Teta na Karine baherutse kurwana bapfa Logan. Nahise nseka cyane, uretse ko n'ubundi byari bisekeje. Logan ni we wari waradusumbwa w'ikigo cyacu, twigaga mu mwaka umwe gusa bakiga muri B kandi njyewe nigaga muri A. Ni umwana wiyemeraga cyane nanjye ngo umwana, nako ubu ngubu yabaye umuntu mukuru. Ndakeka ubu abakobwa basigaye birirwa bamwirukaho, dore ko yari mwiza cyane pe, kandi nanjye kuko naramwemeraga. Gusa yari yumvaga bya hatari kuko iwabo bari abakire, dore ko n'ikigo twigagaho cyari icyabo. Nge na Thomas twarakomeje turaganira, ambwira inkuru zose zabaye inahari, dore ko yari azi kuzibara kubi, ubanza wasigaye ari umunyamakuru. Twarakomeje turavuka turaseka kugeza igihe inzogera ivugiye ngo isaha ya mbere irangire, kuko twari dufite kwiga siyansi kandi ngo mwarimu wayitwigishaga yari amaze iminsi arwaye. Mwarimu w'Ikinyarwanda yahise yinjira, nuko turaceceka maze dutangira kwiga. Icyo gihe niriwe nseka cyane bitewe n'inkuru za Thomas. Ni ukuri pe, yari inshuti nziza izi kwita ku nshuti ze. Ntibyatinze ukwa 12 kwarageze, ukwezi niteguragamo kuzakora ikizamini cya Leta. Thomas yari yaramfashije uko ashoboye, numvaga nanjye nsigaye nzi ibintu byinshi cyane. Ikizamini cyaraje turagikora, gusa numvaga mfite icyizere kidasanzwe ko nzatsinda, kuko nabonaga ibibazo byose mbyumva kandi nkagerageza uko nshoboye kose gusubiza nitonze kugira ngo nirinde guhubuka. Mu mpera z'ukwezi kwa 12 natangiye kumva nzunga isereri, umva impumuro y'ibiryo nkahita nduka, nkumva nta kintu cyo kurya nshaka, gusa nkumva ndashaka ibijumba byokeje cyane. Hashize nk'icyumweru ninjoro papa amaze gukora akazi ke nyine ko kunsambanya, mubwira ko hari icyo nshaka kumubwira. Ambwira ko aneza amatwi, niko kumubwira ati papa, sigaye numva nzunga isereri cyane, nkumva nta mbaraga mfite ndetse nkabuka cyane. Nuko arambwira ngo ejo tuzajya kwa muganga, maze turaryama. Bukeye kuko yari amerekeje tujya kwa muganga, dore ko hari kwa gatandatu kandi we ntabwo yakoraga. Nuko tugeze kwa muganga tubanza kwishyura mituweli, hanyuma ninjira mu cyumba cy'isuzumiro maze muganga ambaza amazina y'ababyeyi,
ayanjye imyaka yanjye aho mvuka ampima ibiro basanga mfite ibiro 60 dore ko nari munini kandi nari na muremure arangije ibyo yandikaga niko kumbaza uko nafashwe ubwira ko nzunga isereri nkunda kuruka kandi ko n'amavuta yanjye asigaye nukira nabi arangije arambaza ngo ese wigeze ujya mu mihango ndamubwira ati oya muga nuko arambaza ngo ese wigeze ukora imibonano mpuzabitsina nahise nitsa umutima kuko mu by'ukuri nahise numva icyo ashaka kuvuga gusa nyine mpita mwereka ko n'ubundi ntanjye naramenye ikiri kujya mbere mu buzima bwanjye nuko ndamubwira ati yego muga gusa ni rimwe gusa kuko sinashaka ko abona ko ndi indaye nuko arambaza ati none se mori hashize igihe kingana gute ukoze imibonano mpuzabitsina ndibaza ese mubwire ko ari ejo ejo bundi nuko mpitamo kumubwira ko ari nyuma y'ibyumweru bibiri nuko arambwira ati rero kugira ngo tumenye ikibazo umubiri wawe ufite ugomba gutanga ikizamini cy'inkari muri labo nuko amagapapuro njyana muri labo kuko papa yari yicaye ku ntebe yari hanze aho mubwira ko ngiye gutanga ikizamini cy'inkari hanyuma ngezeyo bampa akantu kameze nk'agacupa nshyiramo izo nkari nuko njya mu bwiherero bw'abagore hanyuma nshyira muganga ikizamini yantumye nyuma y'iminota nka 40 muganga wo mu isuzumiro ahamagara izina ryanjye nuko ninjiye ansaba ko nakwicara hanyuma mbaza niba hari umuntu wo mu muryango twaba twazanye kwa muganga mubwira ko nazanye na papa nuko ansaba ko namubwira nawe akinjira hanyuma ndamubwira arinjira nuko amwereka aho yicara nawe nuko muganga amubaza amakuru ye anamubaza koko niba uri papa papa arabyemera hanyuma mubaza igihe yaba yaratangiye kubona ntameze neza nuko amubwira ko areje maze muganga aramubwira ati umukobwa wawe wibabara mori dusanze atwikinda iy'ibyumweru bibiri ese papa mori abyakiriye gute ko yateye umwana w'inda turagushimiye kugusaba gukanda subscribe nimba utari wayikanda kugira ngo utazacikwa n'ibice bikurikira